tubirebere hamwe tumenye imvano n'amamuko y'uwo mugani. Yaje nk'iyagatera, uyu mugani bawuca iyo hagize ikintu cyiza cyangwa se umuntu akaza akagukorera ikikurogoya, ikikubuza amahoro, nibwo bagira bati yaje cyangwa se cyaje nk'iyagatera. Umugani rero wakomotse kuri Gatera witanda na Rusizi mu Buganza, aho ni muri Rwamagana. Byavuye ku mukazana w'ikirongore na nyirabukwe bakorewe amarorerwa nyine na Gatera. Gatera kitanda yari atuye mu Buganza, agatura mu Buganza bwa ruguru ya Muhazi, agakunda abagore byarushijeho cyane, kandi yari n'umusambane ku rwego rwo hejuru. Umugore we bwite rero yari uw'Ibumbogo bwa Nkuzuzu, aho ni mu Bwanacyambwe. Uyu munsi ni mu karere ka Gasabo. Bukeye sebukwe wa Gatera ararwara araremba, bamutumaho n'umugore we babibamenyesha ngo batabare. Gatera ahaguruka iwe ajya kureba sebukwe, yambuka Muhazi akomeza urugendo. Ageze igicaca ashaka kunywa gatabi, areba ahantu hari agacucu arahicara, atuma umuhungu bari kumwe ngo ajye kumutekerera itabi. Umuhungu ajya gutekera itabi mu rugo rwari hafi aho nyine, yegera ingo zari aho hafi. Mu ngo zari aho hafi rero ngo hari umugeni umaze gutinyuka, akaba yari amaze kuva mu rugo rw'aho yari ari kwa sebukwe, ahubwo ajya mu rugo yarongorewemo. Nyine yaratakirirwa kwa nyirabukwe ajya aho yarongorewe. Iyo nzu yari arimo rero ngo yari ifite n'igikari, akaba hafi yo kwa sebukwe na nyirabukwe. Uwo mugeni rero ngo yari ari mu nzu yacanagamo, bitewe n'uko birindaga yuko yazazamo umuswa nyine ikangirika, bakayicanamo igashyuha kugira ngo umuswa utazayirya. Uwo muhungu abonye akotsi kava muri ya nzu agenda ari kwagana. Umugeni rero ngo yari ari mu nzu nini ikagira n'igikari cyayo. Ageze mu muryango wa muhungu abona umukobwa w'inkumi wicaye mu mfuruka aboha. Uwo mugeni yumvise umuntu winjiye abanza kugira ngo nabo mu rugo basanganywe. Umuhungu amuhereza intoki bararamukanya. Umugenzi rero ari we nyine wa muhungu amusaba igishirira, undi aramubwira ati tambuka nguwo umuriro uri ku rubambiro. Aratambuka ateka itabi, arahaguruka amusezeraho aragenda. Amaze kugenda nyirabukwe w'umugeni amukurikiza amaso, yagiraga ngo nyine amumenye ariko ntiyamumenya. Asigara yibaza ati uriya muntu umviriye mu nzu y'umwana nuwahe? Wa muhungu ageze aho Gatera ari amuhitabi, amushimira n'umukobwa abonye ati muri ruriya rugo hari umukobwa mwiza cyane kandi mbonye ari umugeni kuko nabonye akitwikiriye mu maso. Gatera ati ari mu nzu wenyine sha? Uwo muhungu ati ari mu nzu, ari mu nkike ya ruguru, ari mu nzu rwose, namusanze mu mfuruka ariho aboha. Gatera ati mfashira itabi nkwereke. Gatera arahaguruka nawe ajya mu rugo, aboneza uko wa muhungu yamubwiye. Nyirabukwe w'umugeni arareba, abona Gatera yinjira mu nzu. Umukobwa abonye ko Gatera ari umugabo w'icyubahiro arahaguruka yigira mu kirambi. Gatera amusanga mu kirambi vuba vuba, umukobwa agira ubwoba amuhungira ku buriri. Gatera akubita inyegamo amusangayo. Wa mukecuru agira amakenga, aribwira ati uriya muntu watumye umwana aho ntiyaba afitanye amasezerano n'umukazana wanjye? Ati henga njye kureba. Ubwo rero Gatera amaze kugera ku buriri afata wa mugeni baragundagurana, Gatera amurusha amaboko aramusambanya. Igihe batarangiza ibyo barimo, wa mukecuru abageze ku muryango arabumva ntibatinda. Gatera arangije amanuka ku buriri n'igihunga cyinshi, apfa kwihangana amuhereza ukuboko bararamukanya. Gatera ariyandurukira aragenda, uwo mukecuru atambuka agana mu kirambi.
ahura n'umukazana ava ku buriri afite ipfunwe ryinshi, aramukoba, aramukwena, aramunegura ati: yewe ga nyabu, yewe bakosha badahanye we, yewe wo kanyagwa we, kugaragaza ingeso zawe utaranakizwa amasunzu. Umukobwa ati: mukecuru urandenganya, uriya muntu simuzi aje atyo nkuko nawe wamubonye. Mukecuru ati: urambeshya, yohereje umwana aza yitekereza itabi muravugana. Asubirayo ajya kuvuga ubutumwa, amaze kumubwira undi araza mujya ku buriri. Ntiyagufatiye mu muryango, ntiyagufatiye mu mfuruka, ntiyagufatiye mu kirambi, ahubwo wamwishyikiriye akumujyana mu buriri bw'umwana wanjye. Umukecuru arashega ati: henye inka zikuke mbivuge, usendwe izo wakowe zimene ikibanga zikobwa undi. Ubwo nyine yashakaga kumubwira ko bahita bamusenda inka bamukoye bakazazika undi akaba ari uza muri urwo rugo. Gatera rero aragaruka aza aho wa mwana yamusize, asanga igishirira cyazimye, arongera atuma wa mwana ngo ajye kumushyiraho ikindi. Umwana ageze inyuma y'umuryango yumva uwo mukecuru akwena umukazana we, arahagarara akomeza kumva uko umukobwa amutuka, yumva n'uko umukobwa ariho yibohora amusaba imbabazi, undi aho kuzimuha akamutuka cyane. Byose amaze kubyumva ati: ni munyongere ikindi gishirira cya kindi cyazimye. Umukecuru ati: utekera itabu ubundi nindi? Undi ati: ni Gatera o hakurya ya Muhazi itanda rya Ruzizi na Giheta. Umukecuru ati: murajya he? Undi ati: turajya Bumbogo bwa Nkuzuzu. Bamuha igishirira ashyira ku nkono, ashyira Gatera. Agezeyo amutekereza ibyo yumvise umukazana akorerwa na nyirabukwe. Ati: wagize nabi cyane, uriya mwana agiye gusengwa kubera wowe, kandi bambaje izina ryawe naho utuye byose ndabibabwira. None rero uriya mukobwa nabwira bene wabo yuko ari wowe watumye bamusenda, bazakwitura ibihwanye n'ibyo wakoreye umwana wabo. Ati: kandi nibura ntunamujyanye ngo akubere umugore cyangwa se ngo umuhe umwana wawe akubere umukazana. Gatera amaze kubyumva ati: mfashe iyi nkono nkwereke. Umwana arayimufasha, Gatera asubirayo. Ageze ku muryango yumva umukecuru arakirasira atuka umukazana we ndetse n'umutakazana ngo yariho arira. Yinjira mu nzu vuba vuba, aboneza iyo mu kirambi, afata wa mukecuru aramuterura amujyana mu nyegamo, amujyana ku buriri. Gatera na wa mukecuru bagigiraho akanya gato, Gatera amurusha amaboko nawe aramusambanya. Umukecuru rero wagumya kumutuka ati: wagisaziwe, ndekura ndekura nigendere, ndekura nirenganyiriza umwana ugatsindwa we. Ibi by'ubusa Gatera aramwihorera, aritonda biratinda. Umukazana aho yibereye mu kirambi agasekera mu bipunsi. Amaherezo Gatera arangiza ibyo yararimo, amanuka ku buriri, asezera ku wa mbere, ni ukuvuga nyine wa mukazana. Undi ati: urabeho kandi urakoze ko unkuye mu cyaha wari wanshyizemo. Gatera arigendera, umukecuru amanuka ku buriri n'ikimwaro kirengeje icyo wa mukazana yari afite mbere. Nuko umukazana abaza nyirabukwe amwishongoraho ati: mbese aho mwari muri ko nabonye mwatinzeyo, wowe ntacyo wamumariye? Undi ati: mwana wa, hora mpore, ceceka nceceke, ubonye ishyano mbona irindi. Ati: mbese harya uriya mugabo ngo yitwa nde? Undi ati: numvise wa muhungu atubwira ko yitwa Gatera. Mukecuru ati: bamera nyinshi, iya Gatera yo yaje arisiga, yaje ari indyanyi, yaje yo gatsindwa na Nyamuzi. Umukazana ati: ntabwo mbireka, nge sindabyara, nzagomba mfata amasubyo. Nyirabukwe ati: mwana wa, uramenye ubunyambuye, n'isazi ntizakugwe ku munwa ngo uvuge ibi bintu. Nayo masubyo nzayagushakira ari kuceceke. Kera rero amasubyo yafatwaga nk'umuti, umuntu yaba yahuye n'ibibazo cyangwa se yahuye n'ibimuvutsa nk'ikivume bakamuha amasubyo.
Umukecuru rero n'umukazana we baza kuzura baba inshuti, ntibagira uwo babibwira kandi bombi ngo bakomeza kuba inshuti za Gatera. Nuko rero iyo nduru umukecuru yavugije yamagana Gatera yahuruje rubanda. Bigeze aho byose biramenyekana, bamenya n'izina ryo mugabo nyine ko ari Gatera, kuva ubwo inkuri bakimomo ikije ari ingundirizi cyose kigakoresha umuntu icyo atiteguye atanagishakaga, bati cyaje cyangwa se yaje nk'iyagatera. Yaba umuntu aguye undi gitumwo atamwiteguye, bati yaje nk'iyagatera. Kuza nk'iyagatera rero ni ukuza uzanye amashagaga, ukaza uje nk'iyagatera nyine asanga umukecuru n'umukazana we mu rugo, akaza akabahindamo ubudehe, akaza bose akabagwisha mu cyaha nk'uko bose yaje akabasambanya. Kuza nk'iyagatera rero bisobanuye nyine gukonkoboka. Nk'iyagatera ni kwa kundi, ni kwa kundi kwadukana inkubiri y'urukozasoni rutizibukirwa cyangwa rutisukirwa, rutisukirwa nk'umukecuru ndetse n'umukazana we, nk'uko nyine Gatera yaje akabendegeza, akabendegeza mu rugo rwe bakabigira ibanga, ariko amambere n'amamuko bikarangira bibaye insigamugani. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi, uyu munsi twaganiriye ku mugani witwa yaje nk'iyagatera. Yaje nk'iyagatera uyu munsi rero twabonye ubusobanuro bwawo, twabonye inkomoko yawo, kuko ari ingeri y'insigamigani, ingeri y'insigamigani nyirizina. Nk'uko twabibonye rero ni imigani ifite aho ikomoka kandi izwi, izwi kirari cyayo. Tubibutse kw'iyi migani tubibasomera mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani, ingeri y'insigamigani nyine nyirizina. Ni igitabo dukesha Ministeri y'Uburezi, kikaba cyaranditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Turabashishikariza rero gukanda subscribe aho hasi kugira ngo mujye mumenyeshwa imigani yacu twabasomeye mishya, kandi mwibuke no kuduha ibitekerezo. Murakoze rero, tuzasubira ubutaha kandi turabakunda cyane.